inshuti bakunzi ba Poso Mutabazi namwe nyine abakurikira cano twafatanyije iki gikorwa twageze ahangaha ku murenge wa Cyanika muri Nyamagabe aho twari twaje gufasha umuntu kwivuza ariko turavuga ngo ntabwo twagenda tudasangiye n'abantu barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi 94 tuhamagara ubuyobozi rero babasha kutubonera bane muri bo dushobora gusangira nabo tukabaha ubutumwa bw'ihumure cyangwa se kubereka ko gusa duhari cyangwa turi kumwe nabo ndumva nta bindi birenze ibyo ngibyo rero twabageneye ibi mureba mu murenge ngo tuhave gutyo gusa kandi hariho igikorwa cyo kwibuka nkuko mubizi rero twabazaniye umuceri 25 akawunga 25 ibishyimbo ni 10 n'amavuta ka bidoka litiro 3 n'amavuta yo kwisiga n'amasabune ndi kumva ari ibyo ngibyo n'isukari ntago ari ibintu binini ku bantu wenda batate biteguye ariko ndabashimira yuko mwatumye ibi bishoboka kuko ntago ari amafaranga ya Poso Mutabazi yaje hano ahubwo nayanyu abankurikira hirya no hino bavuga bati ku bikorwa byo gufasha tugomba gufatikanya nawe rero ndumva tutari bujye mu bintu byinshi ibintu byabo byabagezeho ndumva ahubwo nge navugana n'ubuyobozi ho amagambo matoya tukagenda ariko reka wenda mpere kuri uyu mumama numvise ari we ubazi cyane agira icyo atubwira ubundi mama aba bantu wenda kugira ngo bahitemo se birakorohera ubusanzwe ubaza abantu bafite ibibazo wenda uratangira wibwira abantu n'umurimo ukora noneho n'uburyo wenda baba barabashe guhitamo aba mama kugira ngo ubone ko aribo twafasha kuko twababwiye ejo dusa nabo batunguye ariko bigaragara ko muba mufite amakuru yose cyangwa se ubuzima bw'abaturage muba mubukurikira neza ku buryo mwahise mubasha kubabona. Murakoze nitwa Mukandahiro Marie Louise umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Karama hano mu murenge wa Cyanika. Mu rwego rero rwo kugira ngo aba bantu tubatoranye tuba dusanzwe abantu tubafite ubuzima bwabo tubana umunsi ku munsi. Muri urwo rwego rero twagerageje gutoranya aba bantu uko ari bane hakurikijwe ubuzima bwabo uko buba buhagaze umunsi ku munsi nk'uko tubikurikirana. Harimo umudamu witwa Nyiransabimana afite umugabo ubana n'ubumuga bwo mu mutwe n'ubari karayesi afite n'umwana kandi n'uburwayi buhoraho mu by'ukuri kugira ngo abone ibimufasha mu buryo bw'ubuzima bw'imibereho biba bigoye. Harimo Sevinege Joseph nawe abana n'abana batoya umudamu we yapfuye muri iyi minsi ishize n'amezi 2 arashira. Harimo n'uyu mukobwa Vestina nawe afite musaza we na mukuru we nabo babana n'ubumuga bw'ihungabana buhoraho. Hakabamo n'uyu mumama witwa Mukeshimana Maria nawe ni umubyeyi w'umupfakazi ufite abana batoya rera uburyo kubona ibiryo byo gutunga abana biramugora. Muri urwo rwego rero twabatoranije ngira ngo murumva yuko dukurikije umusangiro wanyu gahunda mwatekereje kuri mugize neza twabasabira n'umugisha muri rusange inkunga y'abantu bose twavuga ngo Imana ikomeze kubongerera kugira ngo iki gikorwa cyagukire no ku bandi. Ndumva ari ibyo ngibyo kandi tuganire neza ahari n'uyu muyobozi wundi nawe yagira icyo atubwiraho gitoya numvaga ari we ufite ubuzima bwabo cyane ubazi cyane ariko nawe yagira icyo atubwira. Murakoze nitwa Kayiranga Lambert abandi akere social y'umurenge wa Cyanika mu karere ka Nyamagabe. Mu by'ukuri natwe Apotre Mutabazi yakitumenyesha ko azasura abaturage bacu kandi bashyize ku icumu cyane ko ari mu gihe turimo cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Twumvise ari ibintu bishimishije cyane yaratubwira mu mugendanyaruguru byo twabateguye dukurikije imibereho yabo kandi mu by'ukuri murabona ko ari ababyeyi bababaye cyane niyo mpamvu tujyatoranyije babaye kurusha abandi. Mu by'ukuri rero Apotre Mutabazi turagushimira cyane n'abantu muri kumwe kwa mwaratekereje gufasha imiryango kuko murabizi ko muri iki gihe
twibuka jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 hari imiryango mu by'ukuri koko iba ihari ikeneye kwitabwaho mu buryo navuga mu buryo bwo kubafasha mu mitekerereze cyangwa se kuba bafite ibibazo by'ihungabana, ariko kandi burya baba bakeneye n'ikintu baba cyo kubafasha kibatunga cyo kurya nk'uko mubibahaye. Reko mara bitekerezo mu by'ukuri mufasha ubuyobozi, kuko natwe tujya tubitekereza, kuko hari imiryango mu by'ukuri ibabaje ibikeneye cyo kurya, ikeneye amasabune nk'uko mubibahaye, kugira ngo n'ibikoresho by'isuku. Reko mu by'ukuri mudufashije mwatekereje igikorwa, tuba tubashimira cyane, nk'uko mwabitubwiye ko hari uburyo abagukurikira batekereje bakagutuma kugira ngo utugereho. Nanjye nk'umukozi uhagarariye ubuyobozi bw'umurenge wa Cyanika turabushimiye, kandi murabona ko nabo mu by'ukuri bineza neza ku maso birahari, kandi tuvuga ngo Imana yongerere ndetse isubizo mukuye, nimwongera kugira ikindi mubona muzongera mvuge mudusure murebe nuko ubuzima bwabo hagaze. Reka tugane n'umuntu umwe mu bagenerwabikorwa cyangwa se abahawe ibi byo kurya cyangwa se ibyo kubafasha, atubwire uko abyakiriye nko mu munota umwe, niyo yaba amagambo matoya rwose, ubyakiriye ute? Mbese ese byajyaga bikugora gute, none ubyakiriye ute? Ijambo ritoya ku buryo iki kintu gitoya ugenewe uko ku mutima, imvamutima wumva wiyumva. Murakoze cyane, ndabashimiye. Yewe kurya byajyaga bingora kubera n'ubumuga bwanjye, ariko ni ukuri kw'Imana ntabwo ari ifunguro rito, ahubwo kuri jyewe ni rinini. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha n'amahoro, aho mukuye Imana ibakubire karindwi. Arakoze. Reka namuzehe nawe atuganirizeho bajya banatwibwira. Mu by'ukuri rwose muziteje imbere. Twari tugiye kuzindana n'ibitsimo by'ukwezi kwa kane, none murari ibitsimo, nta kintu kibaye. Amen. Ibahe umugisha, turabashimiye ku buryo nta kintu kibaye. Turabashimiye, Imana ibahe umugisha. Ntacyo waba uri mu Rwanda, undi ntawe ugira icyo aruberamo, ntawe ugira icyo aba ari mu Rwanda. Ubuyobozi burahari kandi n'abanyarwanda bafite ku mutima. Nimba ari abo ngaba twasoreza aha ngaha, cyangwa se n'ubu ndabona nawe ashaka kugira icyo atubwira, nawe buriya hari akamuri ku mutima. Murakoze, ibi bintu rwose mudukoreye turabashimiye, ntabwo twabitekerezaga, nta nubwo twari tubizi, ni ibintu bidutunguye, ariko murakoze, Imana isubiza ahantu mukuye. Ubundi twebwe ukuntu twari twibereyeho, twari twiturije n'ibibazo byacu twifitiye turenze no kuba byonyine twababona mukatuganiriza, byadufasha cyane. Murakoze rero, Imana ibahe umugisha kandi isubiza aho mukuye. Kandi ikirenze kuba twazanye ibi ngibi, turabakunda cyane rwose. ni ubuvandimwe. Burya ku basoma Bibiliya ngo umuvandimwe avukira gukura abandi mu makuba. Buriya umuvandimwe n'ubwo akawunga iyo agafite wowe utagafite, ubwo n'abaturanyi nyine babegereye bazajya babasura bamenye uko mwaraye. Ndumva nimba hari undi nawe yatujyaho cyangwa se twasoza, kuko burya nubwo binyorera kuvugira kuri kamera, nabonye abantu bamwe bibagora. Murakoze. Nanjye nitwa Vestine Mukamana, nk'uko babibasobanuriye naje mpagarariye mukuru wanjye na musaza wanjye. Ubwo rero nje kubashimira no kuri iki gikorwa mwakoze, ni cyiza cyane, cyane cyane nk'iyi minsi turimo yo kwibuka abacu, kuba mwigomwe mukaza kutwegera mukatwereka ko turi kumwe, igiye buragutwetse yuko turi kumwe n'abantu batwitayeho. Ubwo rero turabashimiye, murakoze, Imana ibongere. Murakoze. Ni ukuri abamama n'abapapa baganira neza, kandi turi abavandimwe nyine, turi abavandimwe, turi abanyarwanda, turabakunda. Kandi buriya ntekereza ko aricyo kuri umunyarwanda wese, ko Bibiliya iravuga ngo mubabarane n'abababara, wishimane n'abishima. Rero byari bikwiye yuko tubageraho, byari bikwiye yuko tubereka yuko tubafite ku mutima, mu bushobozi buto buhari cyangwa se mu gutungurwa twari turi nako, ariko wenda Imana nibishima bitwerekeza ahandi ikatugarura hano, tuzongera dusangire wenda ibiruseho. Ubwo abasanzwe mu nkurikira ababigizemo uruhare natangaye, atajya n'ubiyemeraho ngo byaguzwa akayabo, oya natangaye. Nabonye ari ibintu byakorwa n'udukurikiye yakora, n'umuntu udahambaye yakora.
ibyo rero nabonye hari abantu bakora ibikorwa bakabihagarara hejuru bakirarira. Oya, ni ikintu gito ariko ukavuga ngo na gitoya kivuye ku mutima ukunze kiramaze kandi gifite umumaro wacyo, ndetse icy'umumaro si ibyo duhaye abantu ahubwo urukundo n'umutima tubafitiye n'uburyo tubafite ku mutima. Reka dusoreze aha ngaha rero twongere gusubira tugeze ku bitaro bya Kigeme dufasha uriya muntu kubona uko yakivuza, cyangwa se dufatikanya n'ubuyobozi kubera ko bwakoze binini, twe tuba tuje gukora bitoya, cyangwa se kuba ihumure twarangiza wenda tukigurira agasukari tugakomeza, kubera ko kuri telefone bambwiye ko ubuyobozi aribwo bwabajyanye ku bitaro, nimba aribwo buri kwishyura, nimba aribwo buri kubibazwa, ariko bambwiye ko ari ubuyobozi bw'inzego za lokal bwabashije gukora icyo gikorwa. Njye nari nzi ko ndaza mpera kuri 0, ariko siko byagenze, cyangwa se siko babimbwiye, nubwo bambwiye ko bazamujyana no ku bitaro by'ihuye cyangwa se by'Ibutare, ariko ubwo naho ndaza kubaza uburyo biteganyijwe kugira ngo turebe uruhare twazabigiramo. Reka mvuge ngo turaza gusubira naho mu kanya. Rero nkuko nababwiye turakomereje hano ku bitaro bya Kigeme, tuje gufasha umuntu kureba ko twafasha mu kunganirana n'abandi bamufasha, cyangwa se kunganirana n'ubuyobozi, kuko twamenye ko hano hazanywe n'ubuyobozi bwa leta mu kagari, mu nzego zo hasi. Ubwo rero icyo tugiye gukora, tugiye kuganira nabo twumve ibibura, cyangwa se twumve aho bigeze, turebe n'icyo twabafasha, ndetse n'abandi badukurikira wenda nabo bazakomereze ku cyo tuba tubafashije, cyane ko uru rugendo rwo nta nubwo rurangiye uyu munsi, tuzakomeza gukurikirana ibyivuzwa by'uyu mumama. Wenda mbere ko tugenda turanamusengera, twemerera mu Mana, twemera ko Imana ishobora byose, ariko ntabwo twizerera mu gusenga gusa biteguye gutanga ubushobozi, tubasigira uruhare, noneho dukomeze tunarebere hamwe uburyo buzakenerwa, ubwo dushobora no kubwohereza tutarenze wenda twaza hano, kuko twamaze kumugeraho, twamaze no kureba uko ibintu bimeze. Ubwo namwe muzamurafata nimero yacu, ibyo naguhamagayeho muzajye mutubwira, ntabwo wenda muzatubwira umunsi ku wundi, ahubwo muzatubwira tugire ikintu dukora, noneho kibaye gishize nanone dukomeze kureba uburyo twabafasha uko dushoboye, n'abandi wese agakora igice abasha gukora, n'abandi bagakora ikindi. Ndumva ari ibyo ngibyo, reka umukozi w'Imana amusengere, wenda afata microphone. Mu izina rya Yesu Kristo niwe twakijijwe n'indwara zacu zose, idashobokera abana b'abantu kumana bagakoresha, turifuza ko twamusengera. Imana ishobora byose, umunsi wa Pasika turi mu minsi mikuru ya Pasika, aho igitare gikurwaho, reka tugusengera Imana. Uwiteka Mana Data twese mu ijuru, uri Imana ikomeye, uri Imana y'imbaraga, uri Imana y'ubushobozi, uri Imana y'ubutwari, Uwiteka Mwami w'abantu. Salabresco demanda la presenza di spirito la secret de Balazera. Skid B. Apotre, can you have the microphone? Zakit bizala ver boyondo skode zala fera resco demanda la. Mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, Mwami Data twese umwe. Uri Imana ikiza, uri Imana ibohora, uri Imana ikora ibintu muri bitangaza. Muri aka kanya ndekuye imbaraga zikiza kuri uyu muntu. Rabata scalatore bresco deba. Laleski dibaya sole presmanda la bri. Turavuze ngo wandwara we muri kure, sohoka, rekura amaguru ye mu izina rya Yesu, rekura amaguru ye mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, rekura amaguru ye mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, mu izina rya Yesu, natangire kuyarekura mu izina rya Yesu, igirukankagamo ibyari byarayahinnye, turanga mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Imbaraga zibohora, imbaraga zikiza mu izina rya Yesu Kristo, imbaraga zakuye Lazaro mu gituro, izo nizo mbaraga tuharikuye mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zazuye Yesu Kristo izo yaradusigiye. Mwami Data, Matayo 16:19 haravuga ngo icyo tuzabohora mu isi kizakibohoye no mu ijuru. Uyu mwaba turamubohoye, narekurwe. Izi mbaraga zamuboshye niziri muri kure mu izina rya Yesu. Umuriro w'Imana
turamanura amavuta abohora amavuta abohora mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu. Imbaraga z'Imana muri aka kanya, imbaraga z'Imana zimanukire kuri mu mama. Muri aka kanya ikiganza cy'Uwiteka kimanukire kuri mama. Imbaraga z'Imana la tesa la frebrozo rika deza la crede mandala fo rara soteza kiti ba yandosko debre rika deza la feregrodo diza adeta crede mandala foredre riza la crodo sele foreme. Mwami azaza muri cyubahiro cyawe, azavuga gukomera kwawe, azagara guhamye rika yeso crode mandala feregredevo rinde la sakadize la fo. Imbaraga z'Imana, imbaraga z'umusaraba wa Yesu Kristo w'i Nazareti, imbaraga zizura, imbaraga zikiza, Jehova Rafa, Imana ikiza indwara zacu zose, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, ndaturagukira, mu izina rya Yesu, ndaturagukira, mu izina rya Yesu, ndaturagukira. La tesa desco de breze ringi tazalagre ringi lazo teskade alise dimasco de la fere. Aya mavi ndasengeye, natangire kurekurana muri aka kanya. I release the power of Jesus Christ, I release the power of the anointing of him. Ratasekede, you are able, more than able. Rataza, you are conqueror, more than conqueror. Riza deko dezalafo, mu izina rya Yesu, ndekuye amavuta yo gukira, ndekuye amavuta yo gukiza. Ri ade zelakredevo rindiskala zerevo. Yive imbaraga z'Imana muri aka kanya, turatura kuva kuri iki gitanda azwa azahagarara akagushima mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Ngame wa dukubise hasi imbaraga zo guhora, izo dukubise hasi imbaraga z'abadayimoni zose aho zamuzirikira mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Izaturuka iburasirazuba, izaturuka iburengerazuba, izaturuka amajyaruguru, izaturuka amajyepfo. Imbaraga zikorera mu mazi, imbaraga zikorera mu misozi, imbaraga zikorera mu bitega, imbaraga zikorera mu mahembe, ndamenagura, ndasenya, ndakubita hasi mu izina rya Yesu. Ndarekura amavuta yo gukira, ndarekura kubohoka ku buzima bwe mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen. Urakoze cyane. Ushobora kuvuga gatoya? Ushobora kuvuga? bavugisha Yawe tuvugishe gatoya. abaje gusura ubwo komerewe Gutyo gusa. komerewe abaje gusura Bari uvuga nta kibazo. Witwa nde mama? izina ryawe Kanazara Consolata. Wafashwe bitangiye bimeze byari bimeze bite? byari bikomeye bikomeye nta kintu nakoze ndetse kujya kwa muganga. Wari usanzwe ukijijwe ko numva bavugaga Yesu, wasengeraga hehe? Wapene wapeni muri ADP la sala brezo code za la fere brezo tole crede za la fere. Imana rero iragukijije sibyo mama? yego mu izina rya Yesu wakire gukira. Urabyizera bikubere bityo nkuko wizeye. yego urasatara skede rero reka amasaha ageze kure, reka turebe ukuntu twasubira i Kigali. Abantu batabizi, iyo abantu b'Imana basenze ntabwo bivuze ngo umuntu ntabwo ari bwivuze, ariko twizera ko Imana ibasha gukora kandi ibasha no gukorera mu baganga. Icyo tuba dukeneye si ishimwe ry'umuntu, si ukugira ngo abantu bemere kanaka, ahubwo ni ukugira ngo umuntu akire, tumubona ari muzima. Kandi Jehova Rafa birasobanura ngo Imana idukiza indwara, mu bibyimba niho dukira indwara rero. Kandi Yakobo yaravuze ngo ntabwo wabwira umuntu ngo genda ususuruke ugubwe neza ngo utamufashishije icyo ufite mu mufuka. Icyo gihe byaba ari nk'ubwesikoro cyangwa se byaba ntacyo kukwizera kwa mumarira. Reka rero dusoze dukora igikorwa cyo gutanga ubufasha, noneho tuzakomeza tuganire nabo uburyo twakomeza kubafasha. 078 ibyo mujye mukoresha kuri mobile money 8 reka nayivuge n'abari dukurikiye bayumve. 078 13 04 8 72 ziruzuye. Okay, noneho reka yanditse kuri Deborah Niyigena.
abatayumvishe neza ndabasubiriramo ni 07 idusubiremo ni 07 07 04 8 72 ukafasha ku nimero yanditse kuri Debora, ukabasha kubafasha gukomeza kugura izo mbuto, gukomeza kugura ibyo kurya bindi bikenewe ndetse n'ibindi biba bikenewe yo umubyeyi afite abana kandi akaba atari mu kubakorera. Ndumva rero twahinira aho ngaho, n'ibindi tuzakomeza kubikora kuko tuzakomeza tuganire nabo. Turashaka kugerageza kubafasha muri uru rugendo bafite rwo kwivuza. Nubwo tutafasha abanyarwanda bose, reka tuvuge ngo uyu nguyu Imana yatweretse cyangwa se yatuyoboyeho, nta mpamvu yo kumufasha igice. Nkunda kubwira abantu mwabwira ngo nyamfasha bake, Imana inshoboje nkabafasha kugeza aho nshobora, kuruta ko birashoboka yuko ushobora kuza ukavuga uti buri murwayi wese uri muri ibitaro bya Kigeme ndamuha igihumbi ukabirangiza, ariko nanone ugasanga bose ntacyo byabafashije. Ariko buri wese agira umurongo akoreramo. Ndi umurongo wanjye ni ukuvuga ngo byibuze Imana yakuyoboyeho, n'abandi baba bafite ukuntu Imana izabayoboraho abandi. Kandi nkomeza no kubwira abadukurikira yuko ibi ni byo Yesu yasize avuze, aravuga ngo idini y'ukuri niyo ngisura abo ngabo bari mu mibabaro yabo, bafite imibabaro itandukanye hirya no hino, imfubyi, abapfakazi, abakene, abarwayi. Ndetse na Yesu aravuga ngo kandi ngo hari igihe nzababwira ngo nari ndwaye ntimwangeraho, ngo mu gihe mutabikoreye ba bandi bari bari Kigeme n'ahandi hatandukanye, ati ni njye buriya wari uri muri bo cyangwa se ni njye mwabaga mwanzi kubikorera. Reka rero dusoreze aha ngaha, amasaha ageze kure kandi Kigeme twabonye atari hafi y'i Kigali. Reka rero tuvuge ngo wenda harya tuzagaruka hano, ariko tutanagarutse wowe watwumvishe nimero wayumvishe wayibonye iri ku mazina ya Debora, njye nabashije kohereza icyari kinzanye, kandi n'ibindi tuzabikora kuko tuzagaruka. Ntabwo dusoreje aha ngaha. Reka tuvuge ngo nawe utaha abadukurikira ndetse n'abakunda kudufasha iki gikorwa, mwakoze. Imana ibaha umugisha utagabanyije. Mwakoze. Musigara amahoro, tuzakomeza kubasengera kandi turabakunda. Imana ni nziza. Imana ibaha umugisha.